ibintu by'abayobozi batagira amaso abona bicara mu byondo ugategereza uza kukubwira ngo ariko uziko bicaye mu isayo hari umuco w'inama zidashira inama banza ziruta umwanya w'ibikorwa zo nama ziganirwamo iki bavuze by'ubusinzi bavuze by'iki ariko hari ubwo mu bivuga nk'inkuru gusa ndetse no kwinginga uri inginga buriya niyo urera umwana mutoya no kuvura umubwira uti ntabwo ari byo icyo gice ntabwo tugikora turabuze ariko reka nkwereke ukuntu ibintu bimwe bigenda bigera n'isano burera niyo yabaye iya mbere uhereye hasi uhereye inyuma buriya hagomba kuba hari impamvu nkeka ya mbere muri burera hariyo muri iyi nama y'umushyikirano rero ya 18 hamuritswe n'ubushakashatsi ku mibereho y'abaturage akarere ka Burera kaje ku mwanya wa nyuma ibyo nyakubahwa perezida wa Repubulika yagereranyije no kuba Burera Kanyanga yariyongereye mu gihe Nyagatare bagabanyije Kanyanga Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca ukubiri n'indwara za hato na hato egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikura imyanda mu maraso hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande rw'ahahoze gare ya Kaki ahorohewe buri wese kuhagera hagamijwe ariko korohereza abatuye intara y'amajyepfo n'iy'uburengerazuba Ijabo Life Center yabafungurisha mu marembo ya gare ya Muhanga mu nyubako imwe na MTN ndetse na Sonarwa wanahamagara kuri 0 7 8 4 37 30 amagara mazima igisobanuro cy'iterambere rirambye nyakubahwa perezida wa Repubulika twabasabaga kwigira imbere mugafatana ifoto y'urwibutso n'aba bayobozi b'uturere bahize abandi tuze no kubasaba nyuma yaho mutugezeho ijambo mwateguye isozi y'inama murakoze Nyakubahwa Perezida wa Repubulika turagira ngo tubasabe turasaba abandi bayobozi musubire mu byicaro byanyu Nyakubahwa Perezida wa Repubulika atugezeho ijambo dutegurire murakoze Mwiriwe neza mwese nagira ngo mbashimire mwese abitabiriye umushyikirano nshimira bahagarariye ibihugu byabo imiryango mpuzamahanga hano mu Rwanda nabo bitabiriye ubutumire bwacu ndetse bagakomeza kuba bari kumwe natwe mu biganiro uko byahereye ejo kugeza uyu munsi sindi buvuge byinshi cyane ariko reka mvuge ngo iyi nama y'umushyikirano hari ibyaganiriwemo bifite ireme bifite uburemere icyo twabivanyemo ni iki tutahanye iki kugeza ryari cyangwa turagiheraho dukora iki hari uko twabiteze amatwi twatanze n'ibitekerezo ariko biranashoboka ko dushobora guhaguruka hano twataha tukabisiga hano nabyo birashoboka kandi rimwe na rimwe niko bigenda ariko nibwira ko tuba dukwiriye gukomeza kugendera ku nama ibitekerezo
uko byagenze hano ariko ni nako nizindi nama zikwiriye kuba zigenda hari umuco w'inama zidashira ariko hari n'uwambwiye ngo akenshi buri inama nyinshi twumva ziba ushaka umuntu wari wese mushaka no kuri telefoni bakakubwira ko ari mu nama ukoze mu gitondo kongera ku mugoroba bakakubwira ko ari mu nama umunsi wakurikira wakongera kumushaka bakubwira ko ari mu nama inama ubanza ziruta umwanya w'ibikorwa umwanya w'inama uruta uw'ibikorwa ndetse ni nayo mpamvu nkeka ko kenshi kwa gukurikirana kwa kugira ngo urebe aho ibintu bigeze umwanya wabyo ntuboneka aboneka umwanya w'inama iteka ndanabaza ngo ariko izo nama ziganirwamo iki nama za buri mwanya za buri munsi inama zose zaba zigomba kuba ariko inama ukoresha inama ugira ngo usuzume ibintu bitandukanye kureba aho bigeze kureba icyakongerwa mu bitekerezo byatanzwe ubushize ariko hakaba n'inama noneho yo gusuzuma ibikorwa bikwiye kuba hanyuma ukabona umwanya wundi wo kujya mu bikorwa noneho ubwawe cyangwa n'abandi uko bikwiye ariko rero inama za buri munsi niba zidakemura ibibazo twakomeje kuvuga hano umuntu ntiyazisuzuma ngo arebe icyo mwanya wakoreshwa kindi atari inama za buri kanya kuko tumaze kwibona ko izo nama erega burya ikintu cyose ni inama inama igira akamaro bitewe n'icyayiganiriwemo n'ibikorwa byavuye muri iyo nama ntabwo ari inama gusa ubwayo igira akamaro ngo dukwiye guhindura rero inama twakoze uyu munsi n'ejo ituviremo sinzi n'ururimo rwari ariko ikintu bita uruviri ni iki uruviri n'urwegare ngo tuviremo imbaraga tureke kujya dukora kandi nk'ibintu bigendera ku ruviri muribuka za saha zimanikwa ku rukuta za kera yamaraga amasaha hari n'izindi zambarwa yamara amasaha 28 wawutayiye igahagarara kongeramo abantu ubundi ntabwo bakora batyo ntabwo bakenera uruviri rwa buri munsi rwa buri masaha 28 abantu barikoresha bikaba noneho nk'amasaha mashya automatic cyane cyane waba uri mu bikorwa kugenda bituma ubwabyo bitanga uruviri ngira ngo niko dukwiriye kujya dukora rwose ntabwo nirwa nsubiramo iby'uko twebwe n'intego zacu abanyarwanda ibyo twifuza kugeraho vuba twifuza kugeraho neza there should be that sense of urgency kwihuta kuvuga ngo turi inyuma urihuta kugira ngo ugereho abandi bageze ntabwo
wagenda buhoro abakuri imbere bihuta uzabagereho kandi sinibwira ko twishimye ku busigaye ikindi mu biganiro byatanzwe kare ibyo umuryango umuryango nyarwanda umuryango wo mu rugo umuryango mugari nyarwanda n'iki twagiye tuvuga ibintu byinshi bavuze uburere bihera no ku abantu uko barerwa uko bafatwa uko bakurikiranwa uko bagaburirwa kugira ngo badatakaza ubuzima bwabo bakiri bato muri ya myaka ya mbere ibyo nabyo tubisubiyemo kenshi byari bikwiye kuba byumvikana ndabizi ko mubyumva ariko twahora tubisubiramo gusaka ari cyo tudakora ibyo tuzi cyangwa ibyo tubwirwa ibyo twigishwa dukwiriye kuba dukora kugira ngo ubuzima bw'abo bana bato tuvuga n'u Rwanda rw'ejo n'ejo bundi n'igihe kindi kizaza kujya rero ugakinisha ibintu nk'ibyo n'uburemere bwabyo yabindi bivamo abana kugwingira bakatakaza igihe ndetse bagatakaza ireme ryabo bagatakaza n'ubuzima ntabwo twari dukwiye kuba bundi tubyihanganira niho mvugira ko twari dukwiye kuba dufite sense of urgency twari dukwiye kuba twumva uburemere bw'ibyo ngibyo ibindi noneho ni uburere bw'abakuze batari babandi batoya turwanaho ngo batazagwingira abamaze gukura ndetse bashinga ingo abakuru imyifatire yacu ari nayo nanone irera abakiri batoya cyane bazamuka bavuze ibintu by'imyifatire mibi itandukanye bavuze iby'ubusinzi bavuze iby'iki ariko hari ubwo mubivuga nk'inkuru gusa ntabwo ari inkuru zo kubara ni ikibazo gikwiriye kuba gikemuka uburyo bukemuka rero ni ubuhe buratandukanye ndetse nta n'ubwo bivuze ko bikemuka uko abantu babyifuza bihora biri nabyo ni uguhora umuntu ashyiramo imbaraga ariko uburyo bwa mbere ni inyigisho ni ugufasha ndetse no kwinginga uri inginga buriya niyo urera umwana mutoya yakoze n'ikintu kibi ntabwo uhera kukumukubita ntabwo uhera kukubita cyangwa uhana ugira ute iyo ari ibyo utangiriyeho arabimenyera gusa bikamuviramo ikindi kibi ntabwo ari inyigisho utangirira ku nyigisho ubwo wenda umwana n'abana niyo bakora ikibi yonyine uko mureba n'igitsure no kumubwira uti sigaho ibyo ntabwo ari byo ubundi bigira akamaro sinavuga ko bihagije yuko niho uhera kandi bifite ariko hejuru y'icyo kubakiraho ko ushaka kugira ngo nawe ubwe afate ubuzima bwe mu maboko ye ushaka ko umuntu yumva ko ubuzima bwe n'ibindi bikorwa byiza abyifitemo ari we akwiriye kuba yiheraho agakora ibyo ngibyo ukamufasha ukamwigisha ukamwibutsa no kumubwira uti ntabwo ari byo icyo gice ntabwo tugikora turabuze hagati aho ngaho turabuze ni nabyo navuga n'ejo navugaga no mu bakuru
no muri twe no mu nzego za leta no mu mikorere no mu mikoranire harabuze umuntu kuba yabwira undi atari ku byo sibyo gusa kubwira umuntu gusa uti ibyo ukora ntabwo ari byo kwabana mwereka impamvu atari byo abantu barabuze ahubwo umuntu abona undi abona ukora icyaha akirebera hirya cyangwa akamwihorera niba icyo cyaha gifite inyungu inyungu wenda y'igihe gito ubwo bikaba bivuze ngo ntumuvuga kugira ngo nawe ejo hatazagira ugucyaha nawe wabikoze ushaka za nyungu bikaba kumvikana mu cyaha ukaba mwumvikanye mu cyaha ariko abantu bakwiriye kugira kubwira umuntu ati sigaho ntabwo ari byo ntabwo ariko bigenda birangiza biratwangiriza twese si umuntu umwe gusa byangiriza no ku bana rero bato mwavugaga banywa inzoga bitakigendera no ku myaka ugasanga abana b'imyaka 14 mwana w'imyaka 14 yagiye mu ibara yagiye mu kabari arasangira n'abasaza nkatwe nkamwe n'abandi babyeyi nabo bakoze gasanga ababyeyi abagore abagabo abasaza abakecuru bicaye barasangira n'abana n'impinja barasangira barasangira inzoga ubwo se abo basaza n'abakecuru imyaka yanyu yo iragenda ibaganisha aho abantu bose bajya kuki ushaka ko n'abatari uko bamera icyo ushaka ko ubuzima bwabo burangiriraho kuri iriya myaka 14 cumi n'ingahe ukabikora cyangwa ukabibona ukabona babikora ntube wavuga uti sigaho sigaho wa mwana we ntabwo bibaho ibyo birakwangiriza ubuzima ariko ubuzima bwawe ni n'igihugu cyacu cy'ejo ntabwo ari wowe gusa sigaho ugaheraho nibura uheraho ngaho ariko umwana iyo akura abona umubyeyi we ahubwo amuhata icupa umwana ni uko azakura azakurana na bagenzi be nuko azakuza abe igihe nawe azaba afite abe akwiye kubarera naho duhera rero aha kabiri y'ibyo byananiranye akwiye kubaho uburyo bw'amategeko bw'ubundi buryo buvuga ngo wowe warengeje urugero wakabije ubwo birajya mu mategeko umwana w'imyaka 14 niba ari mu ibara bamuhannye yanze bamubuje bati ntukajyeyo yanze agenewe n'ababyeyi be kugira ngo gikwiriye gukurikiraho ni uguhana ugahera ku babyeyi ugahera no ku
banyira ko kabari akabibazwa hakagira uburyo babibazwa wemereye umwana ute kwinjira hano ukamuha inzoga niyo yavuga ngo yazanye n'ababyeyi bari ku ari uwo ari ababyeyi bakwiye kubibazwa kwiye kubihanirwa hanyuma umwana ko kumuhana ubwo n'ibindi ndabibarekera muzabyiga ko abana b'imyaka 14 babahana simbize ariko nabo bakwiriye kumenya ngo ubwo naretse bya bindi byo kuvuga ngo mukubita umunyafuka atagira unyumva nabi ariko umwana nawe akwiriye kuvuga ngo ariko bya bindi ntabwo ari byo ibyo nabyo bigakorwa kandi mu abayobozi aho babibonye bakagaragaza ko atari byo niba byarenze ababyeyi bikwiye kurenga n'abayobozi hirya no hino aho ibyo biba bigaragara ibyo nagira ngo tubyumvikaneho hanyuma ndashimira uturere tugaragaza ibikorwa bitandukanye byiza n'amanota bahawe ariko reka nkwereka ukuntu ibintu bimwe bigenda bigera n'isano nahoze numva uko basomaga amazina Burera niyo yabaye yaje yabaye iya mbere uhereye hasi uhereye inyuma buriya hagomba kuba hari impamvu muri ranking muri urutonde rw'abantu uko bakurikirana abantu bige n'impamvu zibitera gutyo impamvu nkeka ya mbere muri Burera hariyo kanyanga nyinshi muzabikurikirane mumbwire ko atari byo kanyanga ziva zambuka imipaka zikwerwaho nibyo byahindutse ibintu kanyanga kanyanga murayizi ndetse n'impamvu Nyagatare ishobora kuba yabaye iya mbere igomba kuba yaragabanyije kanyanga nayo yari kuko naho yari hari nyinshi cyane ndetse icyo gihe yari hari nyinshi cyane uko mbyibuka Nyagatare ntabwo yigize iza mu ba mbere nayo yazaga mu ba mbere uturutse hasi uzamuka ibyo rero birumvikana ikindi kigomba kuba kibitera ni ubuyobozi kuba hari ikibazo cy'ubuyobozi nacyo mu gisuzume ubwo ndabivugira niba hari na umuyobozi w'ako karere cyangwa abandi bayobozi ku zindi nzego muri ako karere mwisuzume vuba na bwangu ubwo hagomba kuba hari kudakurikirana kudakurikirana ibidakwiye kuba bikorwa ugasanga nibyo byiganje nibyo bikorwa ahubwo ubuyobozi rero mwisuzume ariko ubwo ndavuga kuri Burera n'abandi bose bagiye baba nko mu banyuma batanu hagomba kuba hari izo mpamvu mu bisuzume izindi nzego za leta zibafashe bigabanuke kuko ibyo byose nibigabanuka na bya bibazo bindi twavugaga bijya mu miryango bigira bite nabyo bizagenda bigabanuka wenda ntibicika burundu ariko biragabanuka biragabanuka bigaha abantu ubuzima burushaho kumera neza
ndangirize ku cyo nshaka cyanyuma navuze nejo ibintu by'abayobozi batagira amaso abona tabona ikibi mu gitandukanye n'icyiza kujya mu bintu kicara mu byondo isayo ugategereza uza kukubwira ngo ariko uzi ko bicaye mu isayo ntabwo ari ibyo ubwo njya mbona ngenda ngenda nirwa ndwana na ba meyaz rimwe na rimwe abo huye nabo wagenda gusa ugasanga ukabona umwanda uri ku nzira hari n'abantu bahagaze aho ngaho abaza ariko ko twihaye intego yo gusukura ntabwo gusukura hanze gusa imihanda ingo cyangwa iki atwe ubwacu umwanda hari ibishobora kudukiza umwanda umwanda n'ubukene biratandukanye ntabwo bivuze ko iyo uri umukene ugomba kugira umwanda ntushobora kugira umwanda uturiye amazi hafi n'amazi urakaraba ukaraba ugakaraba na bike ufite kugenda ujugunya umwanda ahantu hose uko ushaka ntabwo ari byo umwanda ufite aho ugenewe ugomba kujya ugasanga abantu baragendaho hose tari n'abahatuye gusa ariko n'abahanyuze bahagenda ntibabibone amaso abona ikibi twagitandukanya n'icyiza birakenewe ntabwo iyo utabona ugira amaso aguha akwereka ibibi cyangwa ibyiza ngo ushobore kubitandukanya ntaho dushobora kugera kubibona ariko kubifatira ingamba kugira ibikorwa ukora kugira ngo uhangane n'icyo kibi wabonye ntabwo ari ukubona ikibi gusa wanakibonye ngo ukihorere kirekere aho ngaho gisigire undi ni wowe kireba muri ako kanya mbere y'uko kireba undi hanyuma ibisigaye rero ni ugukorana gukorera hamwe kuzuzanya kuko ntabwo igihugu cyatezwe imbere n'umuntu umwe n'undi na babiri gusa kigomba kugira abantu bantu critical mass y'abantu abantu bahagije babyumva babikorera babishaka ibyo bikagenda bizamuka mu mibare no mu bikorwa reka ndekera aho kuyavuga si ukuyamara nta n'ubwo bizambuza kubisubiramo ariko buri nama twagize nk'iyi igigira ikituviramo kiduteza intambwe dutera imbere murakoze cyane mugire ubuzima bwiza reka nshuti bakunzi rero tubashimire mwe mwabanye natwe muri iyi nama y'umushyikirano w'igihugu imaze iminsi ibiri haganiriwe byinshi bitandukanye ariko cyane cyane ku miyoborere y'igihugu muri rusange bitibanzwe ku kibazo cy'umuntu ku giti cye kabone nubwo niyo habazwaga ibibazo cyerekeye ku giti cy'umuntu nacyo cyashoboraga gusubizwa ariko yabaga afite abandi bagenzi bagihuriyeho muri iyi nama y'umushyikirano rero ya 18 hamuritswe n'ubushakashatsi ku mibereho abaturage bukorwa mu myaka 10 n'ikigo statistique nkuko twabibatangarije iminsi yashize kandi hasinyweho nanone imihigo mishya y'uturere aho hanasomwe uturere twahize utundi muri utu turere rero akarere ka Nyagatare kaje ku mwanya wa mbere mu gihe akarere ka Burera kaje ku mwanya wa nyuma ibyo nyakubahwa perezida wa Repubulika yagereranyije no kuba Burera Kanyanga yariyongereye mu gihe Nyagatare bagabanyije Kanyanga mu rwego rwo kuvuga ko abantu bahugiye mu kunywa inzoga no gukora ibindi
n'ibindi bikorwa bidafite agaciro bishobora gutuma kwese imihigo y'akarere bidakunda ibi nanone bisobanuye ko abaturage ari bo bashobora kugira uruhare rugaragara mu kwese imihigo ariko abayobozi batandukanye bakorera muri aka karere ari bo bagize uruhare mu kugenzura uko ibi bikorwa nshuti bakunze rero twabanye uyu mwishyikirano ushoreje ahangaha nk'uko mubyumvishe mu ijambo rya nyakwa perezida wa Repubulika ndetse hari byinshi byavuzwe ariko nyuma yaha hari byavuzwe hari byaganiriweho tuzakomeza kugenda dusubiraho tugereranyije nk'ubu mu byukuri ugereranyije ku kibazo cy'amakoperative gisa nkaho kitaganiriwe mu buryo bwimbitse kugira ngo abantu babashe kumva nyirizina iki kibazo gihawe uwuhe murongo icyaba kibazo cya transport n'ubundi buzima butandukanye ariko muri rusange haganirwaga nk'uko twanatangiye tubibabwira umushyikirano ni igihe cyo kuganira ku bijyanye n'imibereho y'igihugu politiki ngari z'igihugu n'ibindi bikorwa bitandukanye nshuti bakunze ndabashimira mukomeze kubana natwe muri ibi biganiro ndi Scovia Mutesi kandi mararikira gukurikira n'ibindi biganiro bitandukanye dutambutsa haba kuri chano yacu nshya ya Scovia Mutesi ni byiza ko mugerageza naho kujyayo mukadushyigikira nk'uko hano mwadushyigikiye kandi ntabura gushimira abafatanyabikorwa bacu muri ibi biganiro bitandukanye badushyigikira yaba Samsung 250 yaba abakora amadesign y'amazu haba abadufasha gutunganya mu nzu dufite ibikoresho petrol shop haba n'abaduhagaze mu rwego rwo guhangana no kurwanya kwangiza ibidukikije haba abadusasira ngo turyame neza mu byukuri abafatanyabikorwa bacu ni beza abaha abana buruse bagurisha amatike y'indege abo bose ni abadufasha kugira ngo muri ibi bikorwa bitandukanye tubashe kubibagezaho turabashimiye rero mukomeze kugana abakiriye bacu ariko natwe mutugana mugira ibihe byiza Samsung 250 yabashyiriho promotion na tombora ishyushye kuri uburagura ugahita uhabwa impano zitandukanye ukabona umwanya w'ahirwe wo kwinjira muri tombora aho uzatsindira imashini ikora ji blender lunch muri Marriott Hotel speaker ndetse na televiziyo amagare ya sporo ndetse na moto nshya ni muri Samsung 250 aho musanga telefone nziza za original zigifunze mu makarito yazo avuye ku ruganda kandi ubwoko bwose hari iPhone amoko yose atandukanye smart TV amoko yose ya Android frigo zifite garanti y'imyaka 5 gas cooker ziva muri Turukiya imashini zimesa laptop desktop ndetse na imprimante dufite security cameras zikufasha gukurikirana umutekano w'ibyawe aho wibereye hose accessories za telefone kandi byose bya original twabazaniye screen protector zikoranabuhanga zitica amaso kandi z'ubwoko bwose kurikirana batsinze kuri BTN TV buri ku cyumweru isasaba n'iminota 40 kugera saa 8 cyangwa ku mbuga nkoranyambaga za Samsung 250 Instagram na Twitter muradusanga mu Mujyi Kigali City Tower haruguru ya Tedemir arebana na gastasiyo katagikora mu muryango 18 no ku Gisement Mwikaz House iruhande rwa Mango 4G izi telefone zose kandi wanazisanga no muri gahunda ya make make hamwe na Samsung 250 duhamagare no kuri 0788 31 568 91